ariko iyo isohotse hanze y'u Rwanda mu by'ukuri nta hantu igera. Uyu mwaka ntabwo ari ikipe yo muri Djibouti, ntabwo ari ikipe yo muri Somalia. Azamu numvishe muvuga muti irakinika, azamu ntabigwi, azamu. Ariko azamu yabaye ya kabiri muri Tanzania imbere y'ikipe ya Simba. Azamu niyo mpamvu iri muri aya marushanwa. Yirukanye Simba. Hari icyubahiro ifite? Hari icyubahiro ifite n'iyo. Kuko ntabwo yaje angahe itumiwe. Ivuye muri shampiyona irimo icumi za mbere muri Afurika. Iri ku mwanya none wa gatandatu muri Afurika. Gatandatu muri Afurika. No, nta wayikerense. Ariko ntabwo yari yazamu yari nziza muri ino mikino ibiri. Ibyo twagarukagaho. Ariko nibikura ko. Oya, icyo ni kimwe. Hari ukuba itabaye nziza mu mikino ibiri. Ariko nanone ku rundi ruhande, azamu kuba umuntu yakubwira ngo si ikipe ikomeye yabaye ya kabiri muri Tanzania. Oya. Muri shampiyona iri muri icumi za mbere nziza ku mugabane wa Afurika. Aho nanone ku rundi ruhande mba numva ngarutse naha ngahaho iyo nkotanye ibona amamoja abiri ubugi bwa mbere aho igihe nikigeze ngo twisuzume tureke kuba babanga mwabo ntabwo bishoboka ko aba bakinnyi aya makipe yacu ibyo tuba dukina mu maso yacu bigaragara nk'ibyoroshye cyane hakaba hari credit tutabaha y'ubushobozi bashobora gukina utese ibyo wabihera gute mbisubiremo uretse ngira ngo match ya mbere ya Bakagere Media muri Mapinduzi aho batsinze APR APR nko muri uyu mwaka ibashije gukina inshuro zitari munsi ya zirindwi n'ama equipe yo muri Tanzania yatsinzwe rimwe gusa ndumva yaratsinzwe kabiri Singida niyo yonyine ubwo wenda washyizemo na ntuza na Simba Day. Simba Day nayo yaratsinze. Simba Day naza mu match irangiye. Urumva? Ariko muri izo match zose muri izo ekipe zose ntitaye kuri bya bindi ngarika aha ngaha yakinnye n'aba bakinnyi ntibari bahari n'ibiki byari byo byose ukina na club ababa bayigize bose. APR yabari byo mu maso barakina. Aya ma ekipe turabizi ku bushobozi bwa hano iwacu mu Rwanda ageze ku rwego rw'aho bije yanyu mwe mutanga ku ngengo y'imari nk'iya Rokiritama bo bageze ku rwego rwo kuba bayitanga ku mukinnyi umwe niho urwego bagezeho niho bari gusatira niho urwego barimo gusatira ibyo ni mu byihorere ibijyanye n'amikoro aha ngaha amikoro yacu tuyarebera mu ndorerwamo nyine yuko ni make twifite turikeneye n'umuco wa football baraturusha cyane cyane umuco wabo wa football no kubana n'abafana barimo baraturusha n'ibiki ariko turebye ibyo mu kibuga aha ngaha no gucuruza binjiye mu muco wa football business twe turacyari abamateri aha ngaha turacyari muri consultation turacyari muri mara rimwe kabiri ni kabiri icyo rwose twakibigiraho ariko turebera proposition y'amaclub yakinnye nabo mu kibuga tubireba aha ngaha ntabwo twaba turimo dukerensa ibyo bari abahungu bagaragaje tugategereza ahubwo gukomera kwa adversaire kandi adversaire yimazeyo ahubwo aba nabo bagaragaje umupira muzima iyo nkuko bavuze ngo ni inkota imwe ya mujya abiri icyo ni ikindi ariko ikindi kindi cya mbere ndeba kuri azamu Jado njye ku giti cyanjye azamu gukura iramutse ikuyemo aperi nta nk'abici icitse amabere rwose njye wazamu ikuyemo aperi nta nk'abicitse amabere ahubwo ikintu twabonye azamu tuyibona ikina na Rayon Sport tuyibona ikina na Yanga twaravuze nibyo koko wabaye wa kabiri muri Tanzania yego ariko mu kibuga innocent nagurutse ipara ngiye ahubwo nibyipe barafite sezishize yego iyi ngiro roshye kwirusha kandi byitwa ko baramfurushije voilà niba ruka bica nibashya batari bahuye aba nabakini beza ariko azamu ntabwo yari yabikipe yageza ku rwego rwa batwaye rutayizamu mwiza Dube bamurekuye nko mu kwezi kwa gatatu ntago Dube bashkwanye nayo nko mu kwezi kwa gatatu baramureka aragenda ariko nabwo na nyuma yaho ntibyababujije kwikamata muri champion yoni kubona azamu yatwawe igikombe sezishize ku mukino wa nyuma cy'igihugu itsinzwe na Yanga muri Zanzibar kuri za penalty azamu yakinnye Yanga iradefanda Yanga irwana no kugera kuri penalty ariko ikipe bafite none aha ngaha kuri aba bakinnyi bongeyemo aba ba Frank Tiese aba ba Junior Blanco hari imbere nta kintu gitangaje nari nabona bari bakora ifite nayo nabandi nandi mayerima yaje muri azamu adakina yewe ndabijyana muri inzira kumbwira ngo ni champion ya 10 muri Afrika nibyo
ikamyemere kuri ranking niko bimeze ako siyo tureba na equipe nationale yacu Amavubi ntihagaze ku mwanya wa mbere si ku mwanya wa mbere kimbona iyo wipanze neza uri capable yo kureba umuntu mu maso niyo yaba ari ku mwanya wa 10 uri kuwa 20 muri football moderne mutinde kuri icyo kintu entre game ushobora kuri muri 5 za mbere nge ndi muri 30 za mbere je do nakwipanga neza amakosa yange aba makenga kureba mu maso itubiveho ibyo ngibyo Jado nibwo bwa mbere twari tubonye mu gikombe cy'isi gitambutse 2022 bihugu bya Afrika byikamese bingana iki nibwo bya binabayeho yego turi kugenda byarebye mu maso bikipe kipe ya Maroc ibyo maso Portugal ikuramo iryo mu maso Espagne ikuramo ese kuri FIFA ranking araho bahuriye kuri championnat zabo araho bahuriye tureke kumva ngo yabaye ya kabiri gusa ngo muri Tanzania ntago bihagije muri football nibyo ushobora kwinjira mu kibuga uri terme respecte jado j'accepte ça il faut respecter l'adversaire toujours ntago bihagije ni nacyo kintu ngera kundiye darko muri ntago yayubashye cyane nk'ikintu muri uwo mujyo muri iyi minsi ntihaba hari ikintu kiri positive muri ruhago yo mu Rwanda muri aba basore bacu abantu batangira guha gaciro bakaba bakizamura kikavugwa kikakigikirwa pamoja no kurwanya ibindi bibi tuzi twifitiye ahangaha ariko icyo kiri positive tukagira gaciro kacyo nta kantu kari positive muri minsi twareba muri abasore nta kantu nta kintu kirimo shehe havuze icyo kamavuba ari ku mwanya wa mbere n'abakinwa abanyarwanda barimo gukina turi kubona ntabwo harimo n'ikintu na kimwe kinini nabo bagomba no kurumva no kurundi ruhande iyo abantu babapusa n'ibintu bibiri abantu babapusa nuko tubona ngo cyatuvuga ngo paraporo yabandi nimugerageze namwe mukore cyane mugere kuri uru rwego ikindi cyakabiri ko tubapusa kuba abakinyi bacu ntago babikunda ikindi cyakabiri kurundi ruhande no kuba abantu banenga ko mudashoboye arimo nokubwira ni hari igihe umuneta bishyira hamwe mugatebo kamwe ngabakinyi b'abanyarwanda ngo ntago media ngibakunze ntago aribyo nabo kandi bamaze na muntu hari umuntu hano ukritika cyangwa hari umuntu ukerensa ko apere aya masezerano Clément Mashya ninde siko kwa bishoboye Gilbert ko none anga haje akabarimo gukina neza hari umuntu ikibazo ko Gilbert ari gukina koze kuvuga kuri icyo kintu ukomereza aho ngaho hari umuntu uri bacu bahe message eh hari umuntu urimo kuvuga ko Gilbert ari gukina hari umuntu biteye ikibazo hari umuntu uri kwicuza kuba cyangwa bavuga ngo kuki apere yahaye amasezerano Clément Igena ni umudefenseur none na Clément mbona ko ni juste igihe gito chance izagira ariko abone chance yo kwinjira mu mavubu abone video yes abamuhagarariye cyangwa na equipe ya APR yakwereka hand kandi chance ni kugira ngo gutsinda match nk'izi nizi zanira hari ibya chance ni biraba confirm nta kibazo ariko se reka mfate urugero rw'ikindi umuntu yakwigira amahanga hano muri ya marushanwa yo mu rwego rwa Afrika byari bifunguye right girango nta mara y'abatandatu oya nta mara ka ari none se budariko na coaching staff ye nibyo bahembwa tuze ahangaha ko kumeza bafite isi nijuru yabakini bashyiramo nabanga abantu tubabone kuba babagumisha bakaba sticking ahangaha utekereza ko ari favori cyangwa ari kado babaha utekereza ko iri amyanya abuza abandi bayijyamo c'est par mérite cyane icyo tubwira abahungu bacu ntago twiteguye kubareba mu maso ngo mama ntago duteretana namwe urumva icyo cyumve neza icyo twifuza nuko iyo myanya muyijyamo par mérite ariko nta wundi twahaye umwanya mu murusha urumva muhangane nabo mukota naho gamo myitozo mujemo parimerite ariko ibyo kujyamo gusa ngo murindangamuntu ngo muri bene wacu tuvugura uri mirumwe ibyo ntawe bakinyi wo mu Rwanda arasabwa kuba se parimerite arasabwa kuba umu professionnel mu mutwe urimo muri kiriya kibuga nta kado yahawe se parimerite mu kinyo mu Rwanda nakane kazakora hari kindi harakane kazakora Yusufu Yunusu cyangwa se Gilbert Tiote cyangwa se Gilbert barafina sukukina umupira nta bintu biri personal biri hagati ya media namwe ntibiba nayo nayo ni mu performance umupira ubera ku gasozi ku Karubanda watsinze igitego ariko no contenir ya match byari bindi ariko watsinze igitego credit ko watsinze igitego wana qualifier na equipe yawe rwose c'est très important komereza aho ngaho ariko abakinyi bacu bumve ko kuguha statistiques zawe kukubwira uburyo wakinye kukunenga mu mikinire yawe abindi biri pasta kandi nanone numuyobozi wa equipe nawe nabyumve nawe travailler les gars travailler arimo nabayobozi ba equipe ashobora gukurira mu maso akumva ati
ahari mvira ku mukinyi mvira ku bakinyi no ce n'est pas comme ça le football n'est en public kandi buri umukinyi wawe kumubwira ce qui marche ce qui ne va pas buri urimo uramufasha soyez professionnel oyane bareke kumva yuko ari nta kintu cyabagishimishije nko kubona none si ya pere 11 babanza batanu ni bonye abanyamahanga batanu yego kandi baronyarwanda kandi vraiment bavuga ko barakinye hanze kuri bench hari ari ba professionnel ariko match yakinye neza critique ziri constructive zubaka ziragufasha umukinyi erega wijya kure kandi umukinyi ni amadetail muri iminsi umukinyi ni detail tureke kukumarira umwanya icyo tubakeneyeho ni kimwe sibyo mukore cyane urumva munahembwe byinshi turabibifuriza urumva nibishoboka murengera urwego turiho ahangaha ibyo nibyo tubifuriza icyo tutabivuriza ni iki ngiki ntago twifuza ko mujya mu kibuga ari kado no kubona ibyo tutakoreye ibyo ntitubyifuza icyo cyo mu kimenye rwose ntago dushaka ko mujya mu kibuga niba tugishwanira niba tugira ibiki tugishwanira no kurundi ruhande ariko uko mu rusyo akomeninga sire nugiye kuzana umukinnyi mpuzamahanga cyangwa umunyamahanga uzana umukinnyi uri ku rwego rwa banga uri ku rwego rurenza abasore hako nanone ntago twashyigikira ikintu cyo kuvanga muzana abanyamahanga hariho umuntu twarahi tuganirije do nibyo nkubwiye aho itagera ku kibuga ari ibyuhomba arambwira ati urebye uko isoko rimeze none muri Afrika sibyo urebye uko bihagaze hari amakipe mu Rwanda atemerewe kujya ku isoko ry'abanyamahanga kurusha nushaka kufita ingengo y'imari ya miliyoni 250 z'akarere zitarimo n'umukinnyi zizaza nabi zirimo imishahara zirimo imishahara niyo ngengo y'imari yawe yose bije yawe yose ni miliyoni 250 ngo uje kuri isoko zizaza nabi uje ku isoko ry'umunyamahanga iryo ryihorere n'usoje ku isoko ry'umunyamahanga uzaza nawe munyamahanga uri kuri rwose usoza uzaza no uri ku munsi yabahari buretse gato gusa ngo wagiye urumva no urumva jadore kare ndabunyemerere gato twumva umuyobozi ikipe ya APR Football Club gitutu cyari cinshi ku ikipe yabo ya APR FC kuba yakuramo azamu ntekereza ko iyo azamu batayikuramo ntago byari kuba byoroshya ngaha inyarugenge ariko APR yabikose babyakiriye bate nyuma y'uyu mukino yabaye ala Jean Michel Olas aza muri media aza muri press conference buriya kuza nuko ababizi ko nawe umwuka hari ikintu gihari gikomeye yarafite n'icyo aje kuvuga hari icyo yaraje kuvuga kuko nanone si kenshi tubona umuyobozi wa ekipe nyuma y'umukino aza kuganira n'itangazamakuru Colonel Richard Karasira Chairman wa APR Football Club katwanze tubashimire mwese kuba mwaje gushikira match ya none ko mungana n'abo ari ibintu bisanzwe tunashimira kwitabira kwa fana tushimira cyane abantu boganizinzi match ari organizing team committee yacu nabo gushimira kuba tushaka kurangiza match nk'iyi kwirangiza navuga ari incident free ufite abantu bangana kuriya muri stade n'ibintu byo gushimira ndetse tunabonera gushimira ubuyobozi bw'igihugu cyacu burangajwe imbere ya president wa republika kutwubakira facilities nk'iyi ndetse tukagira amahirwe twabyazaho umusaruro tunatsindiramo nkuko yari yabidusabye so niwo gushimirwa cyane murabona namwe aho muko murabariza ko ari ahantu ho gushimira ntabwo ari byari twagira tubabindikiranye ahantu so byari byishimo ni byishimo iyo ufite ekipe nsha maranye amezi abiri umutoza amazi amezi abiri ukagira amahirwe ukaba wakarifiye kuri stage biga umwanya wo kwitegura urumva ko dufite ukwezi ko kwitegura nubwo hajemo treve ya national team so ubwo rero biradufasha gukomeza kuyubaka ireba performance y'abakinnyi nshimira cyane ubwitangirwa buri wese uhere ku batoza ibyo bashoboye kubigisha biragaragara ko babyumvishije so nabo gushimirwa abakinnyi dufite ukwezi ko kwitegura twitegura pyramid ndumva amezi atatu abantu bitegura natwe ntacyo dusaba dufite icyo twakwitwaza kuri twebwe ahanini personal nka chairman wa ekipe nuko nivuga ati mani dufashe turenge stage tubone umwanya wo kwitegura kuko havuzwe byinshi mutoza mbonera gusaba abantu babaye umupira kuri analize imipira ko nta mutoza amezi abiri mu judging umutoza amezi abiri
se mujye mubirekera abantu bo muhanda intumas meza biri se kujajinga mutoza abakirikare cyane ariko ubwo abari impamvu muna mujajinga ibindi byabyishye nyuma ariko turamushimye mutoza turamushimira abakenyi dufite umwanya kwitegura kwitegura piramide munibuka yuko umwaka ushize twavuyemo nabi mvuga ko twavuyemo nadusebeje bitego byinshi bitandatu byari byinshi twumva ko ubu tuzabona umwanya wo kwitegura bihagije murakoze cyane aracyarekana na sezo ya kabiri nkuko bivugaga ndumva ariho tugitangira sezo ya kabiri ntago niho tugitangira n'ubushe twatangiye dutangira muri mu matchi nk'izi navuga ko proje abakinnyi mwabibonye ko ekipe itangiye kuba ekipe so iyo ekipe itangiye kuba ekipe bara squad ya per dufite yose almost 90% mwaka utaha tuzaba turi kumwe nabo so buki minsi abakinnyi rero baraha umutoza ashoboye gukora ibyo asaba kuba yakorwa kuko batabisobanukiye nubwo bitwa ko ari imyaka itatu ariko ari assessment ya buri mwaka ishobora kuba yatuma akomeza cyangwa ntakomeze so ariko kuri intambwe ariho ntabwo twajya mu detail y'amakontra cyane ukomezanye nawe ukakomeza ni squad hari bamenyeranye gutya n'abantu bakiri batoya ndumva byanze bikunze tuko twakwishimira yuko umwaka utabya byiza uretse ko ku banyarwanda by'umwaka utaha ntabwo bibaho nta mbabazi tubigiraho tugomba guperforming nta shortcut iba birimo gushimira ahanini nibyo Colonel Richard Karasira umuyobozi w'ikipe y'ingabo z'igihugu ari gukora cyane umuntu rwose yanunga muri giye agashimira abakunzi b'umupira w'amaguru by'umwihariko abakunzi ba PLFC bagerageje kuba benshi ikipe yabo bakayiba inyuma ku rundi ruhande arasaba patience projet zose zisaba kwihangana Castar muri sport biragorana abantu bashaka resultat yako kanya ariko umusaruro kugira ngo ugereho mu kintu cyari cyo cyose kugira ngo ugere ku musaruro mwiza hasabwa kwihangana ikintu ijambo iwacu muri sport yacu ni Chelsea batajya bifuza gutora cyasorejeho ngo gusabira goye hano mu Rwanda ku rwego rwo kuvanga mbona bitanashoboka abantu kwihangana rwose iwacu bitangira abantu bashobora kubyumva ariko byamara kwinjuramo yamanye ngo akavuga ati oya kwihangana ntabyo dushaka sambura turashaka ubu gikurikiyeho ni gukuramo piramide afite ibyumweru bitatu byo kwitegura ntagara amezi atatu habaye kwibeshya kuri afande ni ibyumweru bitatu byo gutegura uyu mukino ikigana umukino ubanza umukino wo kwishyura mu Misiri kuri stade yitiriwe ya 33 Kamena ni ekipe mwakushize bahuye nzira za zirongeye zirabahuje ikuyemo GKU yo muri Zanzibar ku bitego 9 kuri kimwe ni ekipe nziza ni ekipe ikomeye ariko ku rundi ruhande na peri yino sezo si yasizishize still piramide zaba iri favori ubwo igikurikiyo ni mu kibuga tuzareba uko bizagenda ku ikipe ya piramide n'ikipe ya peri football club ibindi ati ubanza bamo kwihuta ni cyakinda fande kwihangana iwacu ntabwo muri sport byoroshye atumutoza muramukritika nyuma y'amezi abiri shampiyona mu Rwanda naranayitangira test ya mbere arayitsinze mwebwe ntabwo mwihuta ntabwo twihuta afane n'icyakindi kigaruka nyine iwacu musaruru ugomba kuboneka noneho wagiye ku isoko wazanye abakinnyi bava hanze nta kindi bafana bagusaba ariko ni ikintu cy'uko n'abafana bagomba no gusobanurirwa rimwe na rimwe ama interview nk'aya ngaya nicyo ubuyobozi baba bugomba gukora cyane basobanurizo proje kwihangana muri rusange gusa ikindi cyakabi mu mupira w'amaguru ntunatana n'igihe cy'itutu ikipe nka aperi uko byagenda kose iyo pressure icyo gitutu kigomba kuyibaho nubwo yaba ari proje imeze ite ariko proje ku giti cya vive gitutu naba bakinnyi babyumve kwambara iyo jezi nicyo gitutu ntago bikura ko proje yaba ari proje ariko niyo pressure nishobora kubura bravo rero ku ikipe ya Peri Football Club ndumva ari byo twaba tuyigarutseho kuri inshuro amakipe yacu championnat yahagaze bagiye muri ekipe nationale baratangira imyitozo iwacu turabimenyereye abantu barabinenga ariko bihora gutyo iki ni cyumweru abandi bakiri muri competition ariko twebwe
umutoza w'Amavubi yasabye yuko abakinnyi baza akaba abegereye. Icyo abantu bagomba kuzaza bizarangira ryari? Kumva ko abantu bagomba kujya kwicara muri hoteli bagakorera imyitozo. Abantu bari muri champion kuri journal. Bari muri competition byaranze. Byaranze. Hagamara muri Kigali na Kivu ntawe bahamagaye. Ayisigare bahamagaye mu kinyo umwe. Adolphe? Ubwo Adolphe ni urajya mu nyuma. Ariko ikibazo ni iki umutoza? Si umutoza asanze karandiriye hari. Me barayihindura kandi se ni yari hari. Ni umutoza ni uyihindura. Ku busabe bwe barabihindura. Bamuhayeka ko komisiyo ya competition ishinzwe competition ni no ntago bihinduka abakinyura bahamagara nkuko nabandi bahamagara bazigiye runaka nkuko bigenda nahandi. Umutoza yarinzaho iki? Ahubwo mu gupanga karandiriye ya shampiyona n'umwaka w'imikino kuko yo ingengabihe ya FIFA bihari na CAF umutoza azajyaza nawe yicare muri komisiyo ya competition ababwira ati abakinyi nzabajya mbakenera igihe iki n'iki gihe n'iki bikwirirwa bayisohora karandiriye kugira ngo baze kuyihindura bayihagarike nta mpamvu kuko nta kidasanzwe cyatumye ako tubigije kuri hari ahantu ku rurimi rw'umupira ko rurimwe hari ahantu wumvise umutozo w'ikipe y'igihugu yinjira mu gupanga competition yayo none se ko babipanga akabihindura n'isi byo bihuriye n'umupira tureba ku isi turi mu Rwanda hari iminsi FIFA yagenye umutozo w'ikipe y'igihugu abona abakinnyi kuki twegwe tutabikurikiza ibintu ubona umutoza w'ikipe umutoza araringana ni yasanze ibyanyu nyine bitari strong mutari strong kuri ese umuntu byatakora iwabo cyabikora hangamo kemera mu Mavubi ubu ngo basigaye akina n'abakinnyi babiri cyangwa batatu bashobora kubanzamo bakina imbere mu gihugu none abo ngabo bayihagaritse abakina hanze bazaza amatariki ya FIFA kuko nago wabwira ikipe ya FC Crevebas ifite umukino na Real Betis cyangwa se ubwire ikipe ya FIAC Rentwari ngo nimwohereze FIAC Rentwari iyo Crevebas niba ari Crevebas ntabwo ifite abakinnyi ihemba ku rutonde nk'uko APR na Rayon na AS Kigali bahemba inatanga nabe inatanga n'abakinnyi ibyo bintu kuki abo bakozi b'Crevebas naga ari ubwa mbere reka byo kudutwarira umwanya w'ubusa ni information twahaga abantu ariko abantu barabinenga ariko bigaguma bimeze uko nguko nta kundi Kiyovu irakina na Kigali ubwa Adolphe nasoza umukino ni urajoininga abandi atinze abandi ndizera ko bamaze kugera muri lokale oje Kiyovu Kigali akira mu kanya na Musanze eh Kigali nako na Musanze mu kanya saa 9 kuri Pele Stadium arahita agenda ubwo match nirangira abandi bubwo nizere ko bazindukiye kuri Ferwafa kugira ngo batangire umwiherero hotel ni ngombwa mu Mavubi ikipe ya Police Football Club CAF Confederation Cup bakinaga na Constantine umukino wo kwishyura ikigali kuri Kigali Pele Stadium n'umukino twifuzaga kureba nimba Vincent Mashami.